TV. Biragoye kubisobanura ariko rimwe na rimwe ubwoba bushobora kutubeshya. Rimwe na rimwe ibintu dutinya iyo tubyitegereje neza tubyegereye ushobora gusanga ibyo bintu bidatinyitse ahubwo ibidatinyitse bikaba ari byo biteye ubwoba. Rimwe na rimwe dutinya ibintu twamenyereye cyangwa twashyizwemo ko ari bibi, abantu batagaragara amasura ahantu hijimye, nyamara ibi ngibi ntabwo bivuze ko buri gihe biba biri ibintu bibi. Ni nk'intama ibaho ubuzima bwayo bwose itinya ikirura, ariko bikazarangira yishwe n'umushumba wayo akaba ari nawe uyirya, kandi bitari izitinyana imutinya na rimwe. Ubuzima bwacu kuri iyi si bwamaze kwigabanyamo ibice bibiri. Hari ubwa gakondo tubayemo tubonana n'abandi bantu, ariko duhura duhusuhuzanya, tuganira, dukoranaho, dusangira, tuziranye. Hari ubundi buryo bwo kuri interineti bugezweho, abantu benshi bafite ibyo bahuriyeho ariko ni rimwe rimwe batarabonana imbone nk'ubone na rimwe bataziranye ariko bavugana bahahirana. Interineti yahuje abatuye isi ku rwego rutarigize rubaho n'undi muntu uwo ari we wese mu bihe byashize. Ni ahantu abantu bose baturutse ariho hose bashobora kuba bahurira bagakora ibyo aribyo byose bagahurira. Kuri interineti hari ibintu byinshi kandi byinshi biriho ntabwo bizi uko binabaho. Iyo hari ikintu kimwe icyo ari cyo cyose yaba serivisi cyangwa igicuruzwa gifatika cyemewe n'amategeko cyangwa kitemewe n'amategeko gihuye n'indangagaciro cyangwa kidaho bihabanye, interineti yagifite. Ushobora guhitamo kuyikoresha neza cyangwa ukayikoresha nabi. Ibyo ni amahitamo yawe. Iyi interineti iriho ibintu byose: amasoko abantu baguriraho bakagurishirizaho, amavuriro, insengero, amabanki, amashuri n'ibindi byinshi. Ibi ngibi biroroshye kuba wabigeraho, bisaba kumenya gukoresha interineti, mudasobwa, yaba telefoni igendanwa, ariko bikaba biri kumuyobora uzihuza n'izindi mudasobwa n'izindi telefoni, aribyo bita interineti. Muri iyi si ibintu byinshi biberaho abantu bashobora kubona, ariko ibyinshi bibi biberaho mu bwihisho abantu badashobora kubona. Bimwe mu bikorwa by'ubwicanyi bibera mu bwihisho, umusambanyi ndetse na bumwe mu bucuruzi bw'ibiyobyabwenge cyangwa bw'intwaro butemewe n'amategeko nabwo bubera mu buryo bw'ubwihisho. Aha ni mu buzima busanzwe. No kuri interineti ni uko bimeze. Iyi interineti twese duhuriyeho tuyikoresha dutumanaho, duhahirana cyangwa dukorana ibindi bikorwa byemewe n'amategeko ku mugaragaro. Gusa ntabwo ariyo yonyine ibaho. Kandi subscribe ikomeze kubana neza. Nguhaye ikaze. Rikora abahanga tubayeho tugezeho ubu ngubu ryazigiye kubera ko ryoroheje ubuzima bwacu, ariko bwaranakomeye ku rundi ruhande. Niba ibintu byinshi bishyirwa kuri interineti ushobora kuba wabibona, ntabwo ari byose. Hari urundi ruhande rwa interineti tutajya tubona ruriho ibintu byinshi. Niyo mpamvu utajya ubona amaguru y'ibiyobyabwenge y'intwaro cyangwa y'ibintu kuri interineti kandi birahagurishirizwa. Reka tuvuge ku yindi interineti yiswe Dark Web cyangwa Darknet, ikoreshwa n'ibihumbi by'abantu kuri iyi si benshi cyane, ariko ibyo bayikoreraho byose ntabwo bishobora kubona umwe uriwe wese kubera ko ikoranabuhangarisha abayikoresha n'aho baherereye. Ni ubwoko bwa interineti ikoreshwa cyane n'abakora ibikorwa bitemewe n'amategeko cyangwa bifuza gukwirakwiza ibitekerezo batifuza ko bimenywa n'abantu bose. Amasoko akorerwa ubucuruzi butemewe n'amategeko n'ubucuruzi bw'abantu, ibiyobyabwenge, ibyangombwa by'ibihimbano n'intwaro zigurishirizwa mu buryo butemewe n'amategeko n'ibindi bicuruzwa nk'ibi, ntabwo ahantu abantu benshi tuhazi. Gusa harahari, ubu bucuruzi nabwo bufite ahantu bukorerwa ndetse hari n'ababukora kandi bikorwa rwihishwa. Ikoranabuhanga ryaraje aho umuntu wese ashobora kuba yabona ikintu cyose kuri interineti agishakishije mu buryo bworoshye. Inzu, imodoka bigurishwa birahari, imyambaro, banki nziza, banki, amashuri, amavuriro avura neza, yewe n'abagabo n'abagore bubaka ingo zigakomera kuri interineti barahari. Gusa nk'uko bimeze mu buzima busanzwe, ibicuruzwa bitemewe n'amategeko nk'ibyangombwa by'ibihimbano, ibiyobyabwenge n'ibindi, intwaro n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo bigaragara kuri interineti kandi birahari. Aya masoko yabyo kuri interineti nayo ahishe nk'uko amasoko yabyo mu buzima busanzwe ahishe. Reka tubanze tuvuge ku buryo interineti dukoresha ikora. Buri kintu cyose ubona kuri interineti hari ahantu kiba kibitse ku muri mudasobwa imwe yaba iri hafi yawe cyangwa iri kure yawe.
kugira ngo ubone amafoto kuri telefone yawe kandi avuye mu bihumbi by'ibirometero muri mudasobwa bitsemo. Uburyo bworoshye bwo kuba wayabona byakabaye gukoresha icyogajuru. Mudasobwa ibitsemo aya makuru, aya mafoto uri kubona kuri Instagram n'ahandi no kuri Facebook kafata ikayohereza mu cyogajuru yanyuze inyuma muri antene y'ububiko bw'ayo makuru yari hafi iyo mudasobwa. Icyo cyogajuru nacyo kigahita cyohereza muri ya antene iri hafi yaho uherereye. Iyo antene nayo igahita ibyohereza muri telefone yawe ugahita ubibona gutyo. Gusa gukoresha icyogajuru ntabwo ari uburyo bwiza cyane, kubera ko icyogajuru gihereye ku birometero 35 uvuye hano ku isi. Ubwo kuba ububiko bwa hano wari ububiko buri muri ayo mashini bikohereza amakuru mu birometero 35 byarangize kumanukira muri telefoni yawe bikoze ibindi birometero 35, ntabwo ari igitekerezo cyiza, kubera ko byasa ibirometero 70 kugira ngo amafoto abe yakugeraho. Bivuze ko interineti yaba igenda gahoro kandi turi mu gisekuru gisaba umuvuduko mwinshi. Iyi niyo mpamvu ubumwe bwo kugeza interineti ku bantu bose mu buryo bwihuse kandi bukaba uburyo bukoreshwa cyane ari ugukoresha imigozi iva kuri za mudasobwa zibitsemo ibintu byose tubona kuri interineti, hari ibyo bita semivene, bikagenda kuri telefoni yawe cyangwa mudasobwa yawe. Ibi ni bya bindi bita fibutike. Buri kintu cyose ushaka muri interineti ukakibona kiba kivuye muri mudasobwa kibitsemo ahantu runaka mu bubiko bwitwa data center, kandi kikaba cyanditse kifite na nimero yacyo buri mudasobwa. Iyi mudasobwa ibitsemo ayo makuru yose ari kuri interineti ni mudasobwa zitwa Salivene. Izo zibitse imbuga za interineti zose wandika kuri mudasobwa zikaza. Izi Salivene ziri ahantu henshi hatandukanye ku isi, ndetse zigatumana hagati yazo zikoresheje iyo migozi cyangwa ibisinga binini cyane. Kimwe gishobora kuba kibyibushye nk'ukuboko binyura munsi y'inyanja no munsi y'ubutaka hirya no hino ku isi hose. Izo fibrotike twavugaga bivuze ko Silver zibitsemo ibi ngibi cyangwa mudasobwa ishobora kuba iri nko muri Amerika, ugafungura Facebook kuri Kigali mu Rwanda ntituruke muri Amerika ngo kukanya ngo igwe muri mashini. Ku mpande cyangwa guhusaba kwawe kubahirizwa binyuze mu mihererekano y'izi mudasobwa cyangwa mu seriveri bikaza byerekezamo mu nzira yawe uherereye wasabye bitewe n'aho watanze kubandoreza. Bigenda bite kugira ngo ubutumwa buve muri Amerika bugende bugere wawe mu rugo cyangwa ahandi hose uri butayobye ngo bujye ahandi? Bukase deregite bugahita bujya ahawe wowe mucyo uyisabiyemo. Haje uhamahame mu gukurikiza interineti, Internet Protocol IPA mu magambo ahinnye. Aya mahame yanagennye adresse cyangwa se ibirango bya buri mudasobwa na buri telefoni ibite nayo iherereye, nk'uko urugo rwo rufite nimero ruranga. Iki kirango cya mudasobwa cyangwa cya telefoni yawe n'ubundi nacyo cyitwa adresse IPI address. Iri ni izina rya buri mudasobwa iyo ari yose iri kuri interineti, ni izina ryo riri mu buryo bw'imibare. Buri mashini cyangwa buri telefoni bashyize kuri interineti cyangwa igiye kuri interineti bwa mbere kukanyita ihabwa nomero y'iranga, bishobora kwigerwa n'imibare ine igiye itandukanijwe n'utudomo. Munini muri uwo mubare ntabwo ishobora kurenga mu 555. Ni imibare buri mudasobwa cyangwa telefoni imarana igihe iri mu mumare kuri interineti. Iyi mibare iterwa n'ikigo mpuzamahanga cyitwa IANA Internet. Iki kigo cyasimbuwe na Internet Corporation. Iki kigo gihe imibare ibigo bitanu mpuzamahanga bitanga interineti ku isi, nabyo bigatanga izo nimero cyangwa iyo mibare ku batanga interineti mu bihugu cyangwa mu turere, nabo bakazigurisha ku bagura interineti. Ni ukuvuga ko adresse IP iba ari imibare ine, ariko umwe n'uhinduka bitewe n'uwakugurishije interineti. Nk'uko ureba nimero yawe ya telefone ukamenya kompanyi y'itumanaho iyo telefone yaguzemo ifatabuguzi. Umuntu ugurisha interineti nawe ashobora kureba IP akamenya ko iyo interineti iri gukoresha ari iye cyangwa iya runaka, kubera ko hari umubare umwe ufite agaciro muri IP address. Iyi mibare icyo ifasha, niyo mpamvu buri mudasobwa iba igiye kuri interineti yihabwa kandi igahabwa iyayo ku giti cyayo. Ni uko ari aderesi nyine bituma iyo aderesi cyangwa iyo telefoni ishakije kuri interineti ariyo bizamo ntibiyobera ahandi. Nk'uko nimero y'inzu yawe ituma ibyo bakoherereje byose biza bikagera iwawe ku marembo ntibiyobe ngo bijye ku muturanyi. Niba buri mudasobwa cyangwa muri telefoni igiye kuri interineti itihabwa aderesi iranga nimero, bivuze ko iyo mashini cyangwa telefoni cyangwa iyo mudasobwa kuyibona birashoboka.
kubona IP address, address ya telefone cyangwa ya mashini kuri internet biroroshye kuba wahita umenya ahantu uherereye. Iyo ubonye ahantu uherereye kuba wamenya n'uri kuyikoresha uwo ari we. Umuhanga mu mikurire ya mudasobwa ashobora kuba yareba ubutumwa wohererejwe ukoresheje internet agahita abona ya address IP yawe, address yawe y'imashini yagurije igahita amenya ahantu uherereye. Ni ukuvuga ko ibintu umuntu akorera kuri internet byose bishobora kubonwa n'abamugurisha internet cyangwa abandi bahanga mu ikoranabuhanga bose. Ibi bivuze ko uramutse uguze cyangwa ugurishije ibiyobyabwenge kuri internet, uguze cyangwa ugurishije abantu, cyangwa uguze cyangwa ugurishije impapuro mpimbano, cyangwa ukoze ubugambanyi n'ibindi, biroroshye ko wahita ufatwa. Ikindi bintu byose ubika kuri internet cyangwa ibyo ukoreraho birarinzwe. Ni kuvuga, ni kuyibwira kuko ufite umubare w'ibanga ufungishe konti zawe, ari nayo mpamvu ugirirwa inama yo kurimenya wenyine. Gusa kubimenya byakuru kuri kwiba ntabwo ari ibintu bya bidashoboka, biroroshye, birashoboka. Abantu bazi cyane bya mudasobwa bafite ubushobozi bwo kwegera wowe cyangwa ahantu uri muri metero byibuze nk'ijana, aho ubasha kubona izina rya interineti uri gukoresha muri ako kanya, bagahita baryinjiramo bagahita bamenya umubare w'ibanga wo muri iyo interineti uri gukoresha, akayinjiramo akaba yamenya ibintu byose biri gukoresha iyo interineti barimo gukora. Kubera ko telefoni na mudasobwa yawe bifite kamera, birashoboka ko uwo muntu yakwatse iyo kamera akakubona neza ibyo urimo akamenya ngo ni ibiki. Kubera ko telefoni yawe cyangwa mudasobwa yawe ifite mikoro, ashobora kuba nibiye kuba yahagurutsa mikorofoni, akaba yahagurutse mikoro akumva ibyo uri kuvuga. Ibi ni ibyaha bihanwa n'amategeko y'u Rwanda ndetse na mpuzamahanga. Iyi niyo mpamvu bimwe mu bikora ibi ngibi bahimbye uburyo bwa internet bwiswe darknet cyangwa gutyo. Ubu ni ubwoko bwa internet, icyo bukora ni uguhindura ya aderese ya mibare ibiranga mudasobwa cyangwa telefoni gukoresha muri internet. Mu gihe uri kuri internet, iyo mibare ikajya igaragaza iyo mudasobwa cyangwa telefoni iherereye hatariho cyangwa hahindagurika buri kanya. Bishobora kugaragaza ko umuntu uri gukoresha iyo telefoni cyangwa mudasobwa ari mu Rwanda kandi mu by'ukuri ari muri Venezuela. Biranashoboka ko yaba yabyahinduka buri kanya, mu kanya igahita ikwereka ko uri mu bihugu bitandukanye icyarimwe, mu kanya kamwe ugahita ubibona nko mu Rwanda mu yandi masegonda 10 ugahita ubona nko mu gihe ari nko muri Venezuela, mu yandi masegonda ukarigaza iyo mu Bufaransa, ubundi igahita imugaragaza ari nko mu Burusiya, bihinduka buri kanya. Kugira ngo abantu bagere kuri ibi ngibi bibasaba gushakisha gahunda ya mudasobwa yiswe Tor. Iyi ni imwe ya Onion Hall. Iyi gahunda ya mudasobwa yiswe Toro ni iy'abantu banyuramo bashakisha imbuga za internet zikorerwaho ibikorwa bidashoborwa bitagenzurwa mu buryo bworoshye. The Onion Avatar. Onion ni igitunguru. Bahisemo gukoresha iri zina nk'ikimenyetso cy'igitunguru kubera ko imikorere y'ubu bwoko bwa internet bise darknet imeze nk'imiterere y'igitunguru neza. Batekereza ko umuntu ukoresha iyi interineti bameze nk'umuntu uri hagati mu gitunguru, muri kari agatima k'imbere mu gitunguru indani ku buryo utapfa kumugeraho, yagusaba gutarura igitunguru cyose uko cyakabaye, gukuraho ibishishwa kugeza ugeze ku gatima. Iyi gahunda ya mudasobwa yiswe Toro iba kuri interineti nk'izindi zose. Abakora ibi ngibi barayimanura bagateshirisha cyangwa bakayikora kuri interineti bakayishyira muri mudasobwa cyangwa muri telefoni zabo. Nyuma yaho icyo bibasaba ni ukuyifungura igafunguka nk'uko Google ifunguka. Kenshi iyo dufite ibintu dushaka gusobanukirwa kuri interineti tubishakira ku rubuga rwitwa Wikipedia, bisa nk'ururimi ibisobanuro byinshi by'ibintu byinshi. Kuri iyi interineti cyangwa kuri iyi darknet niho hari urubuga rusa nk'aho bari gusiga hiti gahiti. Mu gihe kuri Wikipedia hari ibisobanuro by'ibintu bisanzwe bigize ubumenyi buri muntu wese ashobora gukenera. Hano kuko mu gihe kuri Wikipedia hari igisobanuro by'ibintu bisanzwe ushobora ubumenyi umuntu ashobora kuba yakenera, hano ho haba hari ibicuruzwa nk'ibiyobyabwenge, imbunda, ibicuruzwa byibwe, ibyangombwa bihimbano. Hano hari abantu bacuruza pasiporo z'ibihugu byinshi by'isi, hari abacuruza abantu, inyamaswa n'ibice by'imibiri yazo, ndetse n'amakuru kuri konti za banki z'abantu. Ukaba wagura amakuru ya konti ya runaka ukaba kujya washaka uburyo wakwifashisha amakuru uko yabaye amafaranga kuri iyo konti. Ku ruhande rwa interineti rushe cyangwa kuri darknet hakorerwa ibikorwa udashobora gutekereza ko ari ahandi hantu byakorerwa mu bwisanzure. Hagurishirizwa serivisi zo gukora ibyaha, ukaba wahabona umuntu utanga serivisi yo kwica abantu.
akakubwira ko serivisi atanga ariyo kwica abantu niba hari umushika kwica akaguha ibiciro mukumvikana akakugisha akakwicira iyo muntu umuntu usangiza abantu serivisi atanga mu buryo bwo kwica umuntu akaba yakwica umunyamakuru cyangwa umukanishi n'undi wari wese ku giciro runaka n'urundi ruhande rwa internet abantu hano hatari amategeko n'abo butabera niho uburenganzira ubwo bwose dusanzwe tuzi umuntu akwiye iyi niyo mpamvu document iteje ikibazo mu bihugu byose by'isi ubucuruzi bw'intwaro n'ibiyobyabwenge n'ubwicanyi nibyo uhita ubona ukinjira kuri iyi internet ariko uyitinzeho cyangwa ukajya ijyamo cyane wasanga andi matsinda n'amahuriro benshi cyane y'abantu baba bashaka guhaza ibyifuzo n'irari byinshi ryijimye niyo ku muntu ushobora kuyagira abagendera ku mahame y'abanaza hano babonye umwanya uhagije abashimishwa no kwica inyamaswa w'urubozo abasambanya abana abica abana harimo resitora ziteka inyama z'abantu wasangayo ikibi cyose abantu bafite ubushobozi bwo gukora kuri darknet hari umuntu ugikora kandi ubitangaza ku mugaragaro kubera ko azi neza ko umwirondoro udashobora kujya ku mugaragaro ngo umenyekane bitewe n'uburyo iri koranabuhanga ryubatse hari abantu benshi bavuga ko niba hano ku isi nta hantu hazwi hakorerwa amabi yose hari kuri darknet ariho hari Sodoma na Gomora yo mu ikoranabuhanga ry'uyu munsi Sodome et Gomera ubwo mu bashinzwe umutekano mu bayobozi b'ibihugu bitandukanye bijya kuri internet za document bakabona uburyo buri cyaha cyose kibaho kihakorerwa ariko bakabona nta kintu na kimwe babikoraho ngo babirwanye kubera ko nta muntu n'umwe ushobora kumenyana n'undi kuri darknet kuri iyo internet yacu biroroshye kumenya umuntu niyo yaba yayita amazina ataraye ariko kuri darknet ntabwo bishoboka kubera ukuntu iri koranabuhanga ryubatse darknet yahinduye isura y'icyaha ku bantu bakoresha internet urwego rushinzwe kurwanya ibyaha by'ikoranabuhanga muri Israel rumwe mu zikomeye ziri hano ku isi narwo rwemeza yuko isura y'icyaha yahindutse cyane isura y'icyaha yarahindutse cyane uyu munsi cyaha kiragenda kimuka kiva mu isi kijya kajya mu internet kikajya mu isi y'ikoranabuhanga byose biterwa n'uko abantu bakunze gutekereza kuri internet cyangwa ikoranabuhanga haba ubwihusho kurusha ku buryo bashobora gukora ibyaha bashatse ntibafatwe nuramukugiye kuri internet ubushobora kubabona abantu ko ari abantu bifuza kugura ibintu batemerewe gutunga hano mu buzima busanzwe ibyo ni nk'ibiyobyabwenge ntwaro videwo z'urukozasoni n'izikoreshwamo abana n'ibindi biserivisi zitandukanye hazavuritse zo muri mudasobwa kugera kuri serivisi z'ubwicanyi niri ekabanki umugenzacyaha mu ishami rishinzwe kugenza ibyaha mu ikoranabuhanga muri leta ya Isiraheli kuva ikoranabuhanga ryaza hano ku isi igihe cyose ryagize amasura abiri bitewe n'icyo rikoresha ni nk'umuriro dukoresha duteka abandi bakawukoresha batwika uyu munsi ku isi hari imiti ivura indwara zitandukanye ariko ihenze ariko ku buryo hari abarwayi badashobora kuba bayigurira hari n'abahanga mu gukora imiti bagurishiriza mu yindi miti kuri darknet biriya byuma bya imprimate byifashisha mu gushyira inyandiko ku mpapuro bikazisohora nibyo bita gupurutinga uyu munsi hasigaye hari ibyuma bikora akazi nka kariya ariko noneho kuri buri kintu cyose ushobora kwempurima imbunda babyita napi ku mbuga zo kuri darknet hari abantu bagurisha izi serivisi gusa ntabwo buri wese yagura iyi mashini ngo ayashyire mu rugo iwe yajya yikorera imbunda uko abishatse hari inzira agomba gukurikiza isa nk'isomo ryo gukora imbunda iyo nzira cyangwa ayo masomo atangirwa hano kuri darknet ni kimwe nk'uko ya miti ihenze hari abahanga mu gukora imiti bamaze gushyira kuri darknet uburyo iyo miti ikorwa ku buryo hari abantu batangiye kuyikorera mu ngo zabo ibi bikorwa byose ntabwo inzego z'ubuyobozi mu bihugu cyangwa iz'umutekano zaburetse ngo zibirebere ziterere iyo zitagira icyo zibikoraho 2015 ikigo cya gisirikare gishinzwe ubushakashatsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika DARPA cyatangije umushinga witwa Nemesis ugamije kubaka ikoranabuhanga rishobora guhangana n'irikoreshwa kuri darknet ku buryo bakora ibyaha bashobora kuba batahurwa mu bihe bitandukanye uku niko muri 2019 umuryango w'ubumwe bw'uburayi ufashije Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite abagabo batatu b'abadage bari bafite isoko rinini kuri darknet ricuruza ibiyobyabwenge ibyangombwa by'ibihimbano imbunda iri soko ryitwaga Ultras Market abantu babarirwa muri miliyoni baziga gusura iri soko buri munsi abantu bagera ku 5400 barigurishizaga
kuri ibicuruzwa na serivisi twazo twavugaga abantu bose bari kuri darknet nta ndumwe ubuzundi kubera ku internet uburyo ikora ya onene watu ikora ihishu umwirondoro wawe kandi gahendagura burekanye ahantu herere toro ni gahunda ya mudasobwa yahimbwira n'ingabo za leta z'ubumwe za Amerika mu 1950 bayihimbye kugira ngo ibafashe kurinda itumanaho ry'abatasi b'ingabo za Amerika mu 1997 umushinga wo kugenzura no gukurikirana iyi gahunda ya mudasobwa wahawe ishami rishinzwe ubushakashatsi mu gisirikare cya Amerika DARPA muri 2004 nibwo iyi gahunda ya mudasobwa yakuye mu biganza by'abantu bose. Ubu umuntu wese ashobora kuba yayikurira yayikura kuri internet akayishyira muri mudasobwa cyangwa muri telefoni ye mu 1999 bw'ikoranabuhanga rya ritari ryubakiye kuri mudasobwa. Umwanditsi w'umwongereza George Well yanditse igitabo yise 19A yavuga ko mu 1984 isi izaba iriho ikoranabuhanga rituma nta muntu n'umwe ukigira ubuzima bwite kubera ko bizaba byukoresha mu ikoranabuhanga byose hazaba hari abantu bafite ubushobozi bwo kubimenya. Iki gitabo yacyanditse mu 1999 avuga ko ibyo yanditse bizabaho mu 1984. Buri wese yabyumvaga nk'ubuhanuzi bw'ibinyoma ariko mu 1984 nibwo imiryango y'abifashije muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangiye gutunga mudasobwa za mbere. Byatangiye ari imikino bakina kuri video nyuma haza uburyo bwo kohererezanya ubutumwa. None dore aho tugeze uyu munsi, abantu barashyingira ngo bikoreshwe n'ikoranabuhanga, baratandukana, bariga, baragura, baragurisha, baragurwa, bariba, barayobora, byose binyuze kuri interineti. Icyo benshi tutamenye ni uko ijanisha rya interineti dukoresha dushobora kuba twakoresha n'ibyo dushobora gukora kuri interineti bitarenze 10%. Ku rundi ruhande rwa interineti cyayindi twavuga bya darknet igize 90% bikorerwa kuri interineti byose. Bivuze ko nubwo kujya kuri interineti ukamara imyaka 50 yose ushakishaho ibintu bitandukanye utaruhuka, ntabwo ushobora no kubona 2% by'ibintu byose biri kuri darknet. Ibaze ko darknet ifite 90%, abandi bafite gake. Aka kanya abantu bicaye mu nzu zabo bari gukora ibyaha bifashishije ikoranabuhanga ribarinda gufatwa. 2014 ikigo gishinzwe gucunga umutekano kuri interineti cyakoze ubushakashatsi bwagaragaje ko icyo gihe buri mwaka ku isi yose yabwaga miliyari 400 z'amadolari binyuze mu bujura bwo kuri interineti. Bitekerezwa ko mu 2025 buri mwaka ku isi hazajya hibwa miliyari 12,000,000,000 by'amadolari buri mwaka binyuze kuri interineti. Buri masegonda 11 umuntu, ikigo cyangwa banki bizajya biba byibwa amafaranga binyuze kuri interineti. Iyi interineti turi kuvuga niyo tuzi twese twirirwaho, darknet nta nubwo irimo. Niba hari abantu bazi gukoresha ikoranabuhanga cyane bakarikoresha mu bikorwa birimo inyungu z'umuryango mugari, hari abandi bahanga cyane mu kurikoresha ariko bakoresha mu buriganya ku nyungu zabo bwite. We ni interineti imipaka yose yavuye, hariyo mpamvu kuri interineti umuntu ajya aho ashaka hose ku isi. Niyo mpamvu byoroheye abariganya kwiba banki yo mu kindi gihugu kandi batagikandagiyemo. Interineti isa nk'igitabo gifunguye ku bazi ikoranabuhanga. Kugeza ubwo mu mwaka 2018 wari perezida w'Ubufaransa Nicolas Sarkozy yibwe amafaranga kuri konti ye ku giti cye bwite, yibwe n'abantu bitabaye kuba ajya kuri banki abitsamo ngo kwatera Katarina ngo bahamene. Baje bamenye umubare w'ibanga yafungishije konti ze binjira mu makuru ya banki abitse kuri interineti, bagira amabare y'amafaranga bakura kuri konti y'umukuru w'igihugu barayiyohereza. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe ku itumanaho IDU bavuga ko uyu munsi abantu miliyari enye na miliyoni 600,000,000 bakoresha interineti ku isi. Aba ni 59.5% by'abatuye isi yose. Isi imaze guhinduka ku rwego rushobora kugaragara buri muntu wese. Uzaba se umuntu wese wavutse imbere y'ikoranabuhanga, bamwe bashobora kuzavuga ko isi yahindutse iba nziza, abandi bakavuga ko yahindutse iba mbi cyane. Hari abantu babaho ubuzima bwabo ku buryo buri munsi akoresha mudasobwa zitari munsi y'ijana, uhereye ku bwiherero akoresha n'ibikoresho byose bisa n'ibyikoresha. Aho amara kwihagarika amazi akifungura, yajya gukaraba intoki agatega ikiganza amazi akifungura, yajya kwihanagura agatega ikiganza urupapuro rw'isuku rukizana, yasohoka amatara akizimya, ntibavyihumura mu bwiherero bwayo.
byibuzakoreshwa mu bwerere bw'ibitekerezeshano nino ko ahantu hose agenda mu byuma bizamuka abantu binamanura abantu mu miturirwe nako ahama Parofezi homoza mubwirero zigata zi prisa z'ubwazo mubwirero ho nyine hakoreshwa zozo mudasubira dari imusi yeshano uko niko yagenda hose buri mu birabyombe zamuka bene amanora mu bantu mu miturirwa ari nako yitaba nahamagara telefone igendanwa yagira mu rugo yagakoresha ibyo yagira mu rugo yagakoresha ibyuma biteka bishyushya bikonjesha frigo byose bikoresha mudasubwa buri mwanya mwisose abari miliyari 10 ziri kuri internet izi ni mudasubwa na telefone ibindi bikoresha bijya mu internet mudasubwa ziba ziri kuri internet buri mwanya ziruta umubare w'abatuye isi kubera ko kuri internet nta mupaka uhari mu bantu bose baba bakoresha ibi byuma buri wese w'umuhanga yakwinjira mu makuru ashatse ari kuri internet bamwe mu bakora ibyitwa virus ni software cyangwa gahunda ya mudasubwa ushobora kohereza muri mudasubwa yawe binyuze kuri internet igakora akazi ko gufata ifoto y'umubare y'ibanga winjije muri konti yawe nka email n'izindi maze amafoto ikayohereza uwayikoze akinjira mu banga yangwe atyo bitamuvunye uko internet niko kwayihinduye intwaro uyu munsi ubukungu bw'isi bwose bubitse kuri internet amafaranga mu banki amakuru y'umutekano w'ibihugu amakuru atuma imashini zo kwa muganga zikora ibicuruzwa binyuza kuri internet tekereza hagize umuntu winjira muri aya makuru maze akabuza abanyirayo kuyageraho ahubwo akaba ari utangira kuyagenzura umuriro w'amashanyarazi akawuhagarika cyangwa akawurekura bishatse amabanki agafunga cyangwa agafungura bishatse imashini ziri gufasha amamiliyoni y'abarwayi kwa muganga agafunga cyangwa agafungura izo ashatse igihangayikishije ni uko ibi byose atari ngombwa yuko bikorwa n'umuntu w'igihanganye ufite intwaro umusore cyangwa umuntu mutoya uko yawangana kose inkumi ashobora gusobanukira ibya interineti ashobora guhagarika ubuzima bw'isi yose uko bwakabaye hari abantu batekereza ko interineti ari undi mugabane wiyongera kwisanzwe igize isi ariko uko mugabane buri muntu wese yemerewe kugeraho cyangwa kuvaho adakeneye ibyangombwa ibyo ari byo byose igihe hari iki kibazo ni uko ari umugabane mushya abantu bose basa nk'aho bari kwiga imiterere yawo kandi subscribe na like kandi dukomeze kubana neza like comment ubikukana no kuri ako kazugera kugira ngo ibiganiro bijye bikugera mu buryo bworoshye ndagushimiye uwo twabanye ciao ciao.